ya wari yego nahageze kabisa waza wambaye bya nibyo bajura se nawe urabibona wadanje kabisa nambaye iby'akazi nta n'uwanye baza na smart zimeze neza ngo kwiba nijoro se ko byabaye bashigiye badufata undi ku manywa kumugaragaro ni business kabisa tuziye sebu turakorera nkangahera wizi ndafata cyo gifundo byatfundo bihenze wizi aza kongera cyagiye bakumenya umutwe yaranyisha ariko wese ushaka gofero dore ko cyari n'igisoro none se ko ntarakira umuguru wa mwana abagore ko nta n'ikintu bagiye turebe nta nuko base no twagiye turebe kabisa museka nkaho umuhanda ari uwanyu bitwe mukora umuganda muragenda mushinyika mu muhanda urabona igihe turimo ari icyo gusa dusigameye dusekesha nayacu kanya gato ashobora kuba yawe mu kanya yanjye dore ko biba bikubwiye ukagira ngo none se ikibazo mugize wundi ni ikihe bakura mu mufuko datuma mvana ikintu nakakibura bakivana mu mufuka se nguremi abo samuretse akakivana urimo satani ako kana uramupfunguza tuzere hanze tukarika mwage mwa igihe bwigize ubuntu bw'ubu muzana ibyo mufite bambirire kuko mvuzamure ariko muri ikina muzana ibyo mufite byose mufite byose hasi kandi zamuzanye ni gatoya ko kubatera ubwoba katugeraho umva nyine karago kudutera ubwoba nta kintu kibabona dore kuntu baje baheba nk'amasekuwe mu nzira kugira ngo ikintu bari gukora akazi nta twamashuri tugire imana dukwepa amajoro n'amanywa aturambire gutya ko kuri nta n'ikintu bagirije ngani mwigendere mugumane ibyanyu kabisa ako nyaho kugira umuntu agenderaho aya mundi wasi dukora irufunguza mu wasi ikintu mwatsa wani abagore nta n'ikintu bagira ubundi abagabo nubwo bagira imbaraga ariko baba bafite ikintu yazindusha se umva natamucoma umutwe namucoma amahirwe ukamuvamo yaranyishe urugomo afitemo abagabo nubwo bagira imbaraga ariko baba bafite n'ibintu cya kigabo nagite ubwo nzasubirayo uramuhanda nese mucika muko nabonye ibyo yaragukore kabisa cya gikomero cya gifite se urabona se kizana ubujura ni bubi sibyo ko mbukora nyine ubujura ni bubi kabisa dore uramupatora ariko atadukora nk'ibyo dukoze turebe nimba kandi tukamuvanaho kabisa meze bite patoro biragenda menya ibisheke byarabuze ugatamira ibiti ibisheke byarabuze se kuba byandebana na gupfura umusatsi dore ko nta n'ugira ntago aratumenya niyo mpamvu ari n'abasore b'iki gihe kubera itabi ryinshi bamenya igiti yakibonyemo itabi izo uko ryatse se niko nawe wahise utamira ibitira ntago aratumenya niyo mpamvu ntago turi kuvugana nawe neza ahubwo se muri wanjye abo turi bo si bikureba turi bo urumva bikureba uradushinzwe blood of Jesus gahunda natwe turi kuyica ahubwo zana ibyo ufite natwe turi kuyicira gahunda kabisa uri kudutinza zamura ibyo ufite zamura byose duhereze nigendere udatuma nkuraho ikintu gusanda kigukubise mu mutwe ubiduhaye tunakumugaje wabiduha mu nzira nshya ari gukina kandi atabizi bamwe dusiga tumugaje se waho ntitwaciye akaguru se ntabwo ndi umusore pato twubahanye icyo ndicyo si kikureba gusa zaje amura byose umuhereze kubato dore nangiriza zafunika nawe kubika izifuna zose Airtel acyanye gusubiza ariko boss nawe urasamye wazanye ijabo boss n'isano gusubiza Airtel ndayigusubiza ntabwo mu ndirimbo nanjye kureba umuntu kandi amafaranga dore wari wambaye n'imyenda myinshi kandi wari ugiye no kumureba igabanye
umupira ndawukwaka karakubere ntabwo gusa inohere turayijya n'ibyango kabisa imyenda yanjye mwitwaye wagise ni panote najyana uko komeza uyu umuntu ajya kubabarira ndabateza polisi uze kuyamamaza hakiri kare uyu munsi ni n'inyatsi dufasha akafoni ka Airtel subaka agakote karavamo ufashe ikote kabisa bikabana dore niwo mushinga dore niko tubayeho ariko abantu b'uyu munsi ni inyatsi bari abagore nta kintu bari bafite urazanye Airtel n'agafuka kubiswe kabisa no munsi akazi k'uyu munsi ni inyatsi nawe akabonye dore n'abagore baduha ibikomo nkaho iyo mafite umugore mba nkamuha ariko nituruwasa kariya tureba abandi kabisa oya hepfo ndabona habaye inyatsi tuzamuke none dore hepfo ko ari gutera nyako kabisa nigute ncisha mu misozi ncisha yabugufi regura byibushye yana turakondagendera tuzamuka dutambika abona n'amazi aba yabaye nibura yakora ntunge kunyara ahantu hataba amazi ko cyangwa wenda wananywa n'agakokinari yana nibyo Mwiriwe neza. ego ndabona ntatembereye kabisa muri gushaka ngo barangiye neza kabisa ndabona waje wanaregeje ndagomba kuregera mfite na mugenzi wanjye sibyo ko yaragiye inyuma dore n'ubwo umwana arekesha oya ntabwo ari ibisambo bamwita digi menya munaziranye mwamenyane jomba kabisa menya nawe uzi kujomba babibona kabisa none se biragenda kabisa ubuzima ni hatari gusa wamakagwa kapo dore ko nagashe se gute gutangiye kuzana France amikise gakapo naka ushaka agakapu mwe urakamana na gukubisa ngo ndabona wabigize abandi babandi bajya bazana twabaje agakapu nakawe ushaka kugigira amazi akanya ariko hano ukagigiye ku bitari byawe umuntu amupfumura umutwe dore ko byanze gerageza ndebe ariko akazi gatuza karabuze wakaregeje akazi karabuze reka mbiguye mwa ushobora no kwica imuzuba dore ko nta muntu mugira nakazi kingote ushobora jana nzabaho ubwo se hari jana nzabaho dore ko abantu binze mukunda no mureke kurwana jana nzabaho ntabwo muherutse kumva umuntu duherutse kwica ari hehe ubwo se yarinje dore ko agira umutima mubi w'ingona nguzo nahise nduzana ngo tunayizanye ngamo umupira dore udashiduka nk'ukubise ikintu ariko abantu b'uyu munsi ni inyatsi dore nta n'ibintu bari ni agakapu gusa ese akagasi kagashati kanje kandi kagashati kanje ese kakandori warabuze dore hande kuza naho mwikomereze mwikomereza dore umutima mwiza undi n'abaretse maze musakuze mugeze kure murabaju musakuze mugeze kure kabisa kuko dushobora kwita tuba mwaniye gusa turakora ibo tubahari tutayese bireke harimo kuba dushiduka bagarukanye polisi gusa dutanga reka tukore bwa nyuma dufate umuntu wanyu twe twitaye bisa ko turakaba n'ibikire turebe uri kabisa biyani no boss kabisa wiyo boss wanyu biragenda byagenda ako gafone bakita gute agafone urebye nanjye nubwo niva kukagura sindamenya ubwoko urumva ko yatuguriye nagashyashya umaye amayinite amayinite dore ko isi nshyashya amayinite abakiriho dore amayinite oya hamagara tuze phone ubanza nambire password naguheruka kumva umuntu bishimye twe twaruye urumva ko ari uyu wamwishyuza siye sindimo uhiga abandi none abantu ngo ngahiga abandi reka aratajya uhiga abandi we wadukura ubwo tuboneka rimwe waduhiga udukura n'ufite inda ingana wikase nawe dore iyo nda niyo nyine ni ukugira ngo batadukeka ni hasi se twahora yagira ngo nduni nta bindi ufite se kombe musigaye mwese
na uyu wiba cyane ariko bansubiza phone yanjye tubikire mu maguru gusubiza nkande se wo nta bindi ufite urebye nta kindi kintu mfite dore ko momo hariho amafaranga yose arashize yose nyamariye kuri iyo phone ariko bari bugiye na menshi kiri gashyashya kabisa wakikomereza patro niba nta kindi kintu tubaza dore ushobora gusanga tugukomerekeje ukajya kwa muganga tumukomerekeje uyu wamuhitanye mukorera cyo sinyo ahubwo icyo dukoresha n'ikikureba ahubwo ibyo dukora n'ibyo by'ingenzi wa mafone yanjye nakomeza orenye umuntu umurasiga ngo phone yakomeza ibyo avuga urabizi ari kudukanga abadukanze arabazi ntago banganze ni benshi we ntabwo wanganga ako mbanze mu bwana utanamumenye nakumenya nkande se ndakuzi mbere ko yari phone twafashe turakumenya se ubwikomereza tukomeza ahubwo twikomereza akazi n'umunsi naje nta gahunda yo kujya mu ntambara mfite ariko ndabona mugiye gutuma njya mu ntambara abakora gusa abantu twakoze intambara n'abari wowe wajya muzihe ntambara twikomereza natwe tugakomeza akazi ubona niko ari gufunga udupfunsi nk'utw'ihene ngo bitumarire icyambere kari phone ariko wari ufite n'akafone keza baraduha abantu barakora bakavunika mwebwe mugashora amaguru bise n'amaguru abakora kabisa ibyuma tuba twabiguze imbaraga amagambo kubukuza se tubatega ntabwo ubwo wakomeza nibari n'ibindi dore nabivuze nabuze ndikubwira ngo wisha abantu ibyaho birihe nisha abahe bantu ni abantu nishe bose afande mbabarira amamagara ambirasi zimariki uri kujya vai hano muri mu bice abantu benshi basigaye bazana ibirego ari mwebwe mu biba mutuze tubabarire muhe phone yiwa tubabarire ngiye kubica n'abandi dukora ambirasi zibakomeza nta gisambo kiruka nta gica ndapfana nayo oya patro wari uremera ibyaha wakoze ndabyemera se nisha abantu ndandura uremera kuba wasiga ubuzima bwawe kudasiga ubuzima rero ni ko wazi dore uramusiga n'ubundi ntabwo yarati ufite umurese hafite ubweko bwose bwashize turashize none ahubwo reka mbahamagara ambirasi natarabica ubundi biciti nuko twica birimo sinakora kujyana kuri polisi oya nabyo kubajyana kuri polisi igisambo kuko nta gisambo gifungwa amafaranga mama yafite urajya kudufungisha amafaranga mama yafite murafunga mugahita musohoka igisambo se kandi n'uyu ukunda gufunga agasobo ari hehe uyu nguyu ibye ndabizi muri kujya ko namutandukana bite byanjye ndamutse uyu nguyu warara yiba nijoro arikorana afite ibyo ariko njye yaramye iyo muzamura ibyo mufite byose ubundi mbere na mbere nta bintu byo mumaze iminsi mucakaza abantu mwabikizeho ndi bukubwira ko se hari igisambo kiruka ntabyo nzamura niyo myenda kuramo dore niyo yari iyo ngofero kuramo nayo kuramo nta gisambo cyambara ingofero kuramo oya nta gisambo gisaba imbabazi ba nta gisambo cy'imbabazi bikaba kujyana ngenda sigara kandi mutuze mwakira ubuzima bwanyu Jesus! igegera uwazi muri rigori